Shalom, urugo rwiza ni ijuru ritoya. Urugo rwiza rurangwa no kugira imishinga yo kwiteza imbere, imishinga yo kujijuka, imishinga yo kugira ngo ari umugabo cyangwa ari umugore arusheho kumererwa neza ndetse n'abana babyaye. Hari abantu babaho ugasanga baranezezwa no kurya uyu munsi ariko ejo batazarya. Ugasanga umuntu ararikira ibisumbye ubushobozi bwe kugira ngo agaragare, ntunge imodoka isa n'iya kanaka, ntunge inzu isa n'iya kanaka, mbese ugakora imishinga igusumba, rimwe na rimwe bikakujyana no mu buhemu cyangwa bikaguhoza mu ntonganya. Ntuzifuze iby'abandi kuko utazi aho byavuye, ntuzararikire iby'abandi bitazagucumuza. Koresha neza ibyo ufite kandi ukore imishinga ijyanye n'uko ureshya, uyikore uzi neza ko nta kibazo izagushyiramo kandi wishimire uwo uri we. Iyo abashakanye bishimira urwego bagezemo bituma babaho batekanye kandi bagatera imbere, ariko iyo bisumbukuruza basubira inyuma cyangwa bagahenenuka. Gira ubwenge, ubukoreshe neza, kandi icya mbere burya ni ukubana neza mu rukundo, aho urukundo ruri n'imishinga itera imbere. Yesu akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.